cyatavuga ngo nibigendanye n'imbibona n'uzu kabinkora zabivuga ngahoze tugenda nyine nibiramo turi buyisige tugende urayaminiye kamwe kabara akagura kandi arakagabo batwita twanyira muhaci nitwa tuvuga gutyo ngu naratambutse tuva mu modoka abagore babwiraga ngo mugume mu nzu ngo hano haje nda y'ikigali taza kuba twa taza kuba twa okay bite nuko ari wambaye cyo bite nuko nari namba okay uri isugi isugi ya hehe isugi nago mama roga ubuzi yuko niba guhaye ejo uzajya umukeneraho kiruga umuntu umuzungu zako kabikawe wabukodeshe zinzu shangaje waba utakoze ukazabona ikigo cy'umugabo kuko kikumenyera buri kimwe shayo nemeka ubusari wowe ngubengwa kuva kuwa mbere ujyuma ibihumbi icumi wajya ubima shangaje mureka umuzungu za wiki umuzungu zako kazi Okay, reka mbasuze cyane abakunzi mwese mwese ba Favgaz TV nize komeze fresh. Ye nitwa Junior, musore wanyu utajya ubira imigozi imuhambira nizere ko nawe ubizi neza kutagomba kubira imigozi guhambira kuko kubaho kumushwe ntabwo ari impuhe z'agaca ubayeho kubera ko Imana ikikubwiye ngo ibereho. Ikiduhaye umugisha. Umuntu wakoze subscribe kuri channel yacu, umuntu w'umugabo cyane niba utarayikora ikora kakanya kugira ngo tuyitubana mu byinshi bye bitandukanye. Nimero ya Junior iri hanze nimba ari bidasanzwe wumva ushaka kutugeza no kuri 5 kuko tukugira n'abantu benshi. Amagara ubundo tubwire tugwikaze uze nawe uyigaragaze. Jo bundi twatangiye akantu kitwa ngo mpaka mu rugo kwa tugamije kujya dusura abastari bagiye batandukanye tukareba ubuzima bwo mu rugo ibyo babahugiyemo mbese bifite aho bihuriye no muri media uko tuba tubabona. Noneho twahereye kuwitwa yaka ubuzima bwa twamusanzemo mwara ubonye nari najyanye n'uyu mwana w'umukobwa ariko yavuze ati mbere yuko wenda ngira gutya nkasubira mu zindi gahunda ndashaka no gusura uwo bita Dore Imbogo. Amakuru mfite Dore Imbogo muri iminsi nta nakazi afite. Urangisha impaka. Nakubwiye ko yitwa Dore Imbogo. Banza usuhuza abantu kwanza. Ndabasuhuje cyane amahoro y'Imana bane nabo. Ese kubasuhuza utari muri mudu nziza ubareba icyoroshye. Nabasuhuje. Mhm. Ntabwo waruherutse hano kuri Five Guys abafana bacu nibo bahetse kukubona. Jo bundi duheruka novuga ngo ibya mobi cash ngo bikugeza ahantu. Oya ibya mobi cash ntago mba nshaka kubivugaho rwose. Ntago nshaka kubigaruka. Uyu nguyu nawe araza kwibwira n'umushyitsi wawe ugufana cyase wakunze ubundi vava uguraza kumaza niba umuhanze muri mukiwa filime warabikwibwira. Okay ndaza kumubaza kwera ko mukunda. Yitwa ndese? Yitwa Joana. Nifuje kugira ngo ngugenderere menye ukubayeho n'imiterere yawe ngenda gukunda ndi umufanisi wawe cyane. Merisi. Ndakwemera pe. Ese ikibazo giteye amatsiko. Uri umuririmbyi, uri umukinnyi wa filime, uri kimwe muri ibyo cyangwa uri imbogo mo kimwe? Naje ndirimba, hanyuma Denise akaduhamagara mu dukomedi. Tukadukina gutyo naho ubundi ugiye kumbwira ngo ndi imbogo wabo yigize nkana cyangwa ugashaka kunuka. kuko naririmbye Dore Imbogo mbirimba nk'uko undi wese aririmba ibindi. Abantu bampamagara Dore Imbogo ndabiyamye ndanabisabye. Nitwa Valentina ntago nitwa Dore Imbogo. Okay none se naguciye mu ijambo sibyo? Ntago nari mututse nagira ngo mbaze ari kiwanyu wigeze kororaho inuma kubera ko njye numva kenshi na kenshi uguguza sibyo? Inuma Nanuko njankuko sa cyaro habura inuma none siyo nyine ziba zihara ariko se wazorora witwaje iki ariko nyine njya numva guguguza ko zibera mu biti kuri akuntu bavuga ngo gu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 
Ari izindi nyamaswa zivuga gutyo starimba ko ariko ziba muri parike. Bizaba zindure mugeyo. Muri parike. Eh. Niho murashoka. Hari utunyamaswa tubiri kamwe kabarakagura kandarakagabo batwita twanyira muhaci nitwa tuvuga gutyo ngu. Okay. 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 Ok
ubundi kariyeri yawe ni yihe nyirizina Fafa ubundi tuku nabimusobanurira ntambwiye ni naje ndirimba Danisa duhamagara mu makomedi gusa ujya kuki kutari gusohora indirimbo nacyo kintu tujye guhera mu minsi ishize indirimbo sa no gupfa gusohora indirimbo reba nk'indirimbo twakoze uri abantu bayirebye kugeza ubu canunga iba yarabuze pini ntabwo ari gupfa gukora indirimbo niba ukora indirimbo ikagwagara 300 amarisansi umuntu aba yamenya atabarwa kugira ngo uhite witabira niba usohoye indirimbo enye kugira ngo ngere ukore izindi enye biba ari ibintu bitoroshye none se ubugomba gukoresha kugira ngo batangiye kugwamagara mu bitaramo ubu nk'abayago batangiye kujya babatekerezaho kubahamagara babahamagaye heze amafishe nawe se mbona ariho yakora umva barabahamagara n'abamarina ubu ngo bafite ibitaramo iyongi iwacu Nyamasheke ariko icyo mbwira abafana ndetse n'abanyarwanda bose muri rusange gukora indirimbo ni ibintu bitoroshye ntabwo ari ukugenda ngo turepete nk'uko turepeta muri korali saa cyenda cyangwa saa kumi birabyo bisaba amafaranga kandi menshi Joana reka mugaruke ho gatoya twe twavuze ko tugiye kujya dusura abantu rimwe na rimwe babastari tukagera ahantu baba tukabinjira mu buzima niko umuntu yabyita dushingiye kuri video twasohoye ejo bundi abantu bakayibona ya yakamana ubwo tugiye kubihuza n'ibya Doni Mbogo wiviri Nyamasheke ejo bundi Nge se wamuzana akamwana gute mba ndahanga kuri imihanda mvuga ngo ndashaka inka ndashaka imashini ndashaka ikibanza ndashaka iki rero ngiyewe ntago wajya kumuzana abo ngabo ushora kutansanga na tatuwaje cyangwa uherena nkiringiriri nagana ariko atari kuvuga ko ntabiyo biwari kukubera bije nihaye sicyo nshaka kugeraho bigatuma mbikora bitavuze ko ari uko nyobaye kuba ahantu muri etage nyobaye gukodesha igorofa y'ibihumbi 200 cy'amagana nga ariko kuko hari icyo nshaka kugeraho ndabanza nkagiharanira muri macye amafaranga yabonye amafaranga mbonye mba numva nayagura mu kintu kizangeza ku iterambere ry'ejo kuko usanga bayakavuga ngo ngiyewe ngo sinakiziga mangu icyanjye nicyo ndiye ntubuze igihe uzapfira icyo ni icyambere kanoneho niba uzanapfa ubukeneye isanduku yo gushyingurwamo ubukeneye icyo uzasiga mu muryango ntago rero wajyaho ngo uvuge ngo reka wihebe ngo uvuge ngo ngo icyawe ngo nicyuriye ngo ako kanya isanduku ipfuye kigurwa n'abandi bantu baraterateranye bajya bavuga ngo hari akatabura ariko isanduku yabo isanduku ntabwo niyo waba usigaye ntabwo yabura kandi naho wagendera hose nta ntumbi buranyirayo niko njya numva bavuga ariko nawe wakiziga mukavuga ati reka ne gutekereza ko nzapfa kuko hari igihe watekereza ngo nzapfa muri uwo mwaka ntupfe ntawe uzi igihe azapfe yavuze ngo dore imbogo impamvu tukunda kubivuga niko twakumenye twakumenye rwose uririmba iyo ndirimbo ese kuba mwarayimenye niko nitwa ntago nitwa dore imbogo nitwa vava ni vava waririmbye dore imbogo ntago ushaka ko wenda yatunyuriza akana kakuririmbira ndavuga wewe nk'umufana apana nje ariko si ugura umva ayo matsiko naburana nayo ndamukunda icya mbere nyine ni ishusho yindi njye mbona kuri njyewe maze uririmbe nyine wowe ko umfana niba arayifashe iririmbe twumve uzi indirimbo nzi nayo sinyizi cyane kubera ko nakubajije kuguguza kubera ko nzimo akako kuguguza gusa inuma se wumva njyewe ni inuma ese nigeze nirukanka ku ntuma hajya njya numva amakantu ngo bagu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 g
bifata ko yakaririmbo utuntu twutujwe tugiye dukumeza nko twa Elvin kugira ngo ufate iyo igoshwe wenda Marina araririmbo kumva karirimbye none no dorimbo ko wagira ngo nyine Chasi msebeje tu kwa konda mkonda Mariko njina wa yari kuriringire Oya unu shaku nansebji Burji imana ya guha maga yika guha maga la mkwa muna ni yara kwe mirengu zabu nichi Na mungana umu nuwachi kwaka Kandi niyo waja horero ukaja kufuga ukafugi bitajanye ukasebja Imi fiti chimi ya kujeneje Siyo kujitucha Uwa wala ranjishe kuchibon Roo kufuga ngo marina ngwa nariri imba ngo ngu kumfa kwa riri imche Marina riri imba kujitiche nanje ngari imba kuchanji Haraba fana bumfi bja marina riri imche Nanje haraba fana bumfi bja njise gute Uriri imche Mukono mvi shugugo za sebja Mwukore Kukomenta hao changwa tuwitinde Hao kwa mfuse marina ni buka kongu hariji Tala mocho kui sabato ngo mchirambi nyama shechi Ok na Rama majemura tukuisho Hanyuma Tujie kukura kaka nukachu Tukwa kwa zubushize kukufuga ngo tujie kure wazima Kukumu star Kukumubona muli media Kukumubona soji zondiri imbo Harijukuwe ababa hati Abasha kukumubona mafrango kuhichuri nzu Yabone Isamu neo kufura Ibujani mja tujie kubanza tukafuga huka cheji
ariko njeweho namaze kumiko kuko uko nasanze yakamwana meze siko dori mboga meze we noneho we ni sanzure kurusha yaka aranasa neza we arateye urareba afite icyerekezo nkuko yabivuze mu kimbo cyo kugura ihene ni nama na warigura akabanza akishyira ku cyane urareba nazo ngo arazigura eh nazo arazigura okay urareba ubuzima hagaze mu naho buriye n'ubwayaka ibaza umuntu ujeje bundi yakatumuza kera turi iminja none aramukorana ibintu bigomba guhinduka urareba utunwa ni lipstick idasanzwe yadanje yadanje reba umusatsi reba imisatsi busa neza ye reba ishanete abahagaze urebe bamanure neza urebe turenge twavava ehe isuka yaragiye ho mu masi bajya bakanga buri wese ni nyogoye vava nawe yagize nyogoye mu mugi urona ko vava arasa neza tuvugiye uzo kuno ko murasa kandi kandi je ndashandika vukire nasi nzara ko bayazishokoje nange nazishokoje ra sinzara zisokoze okay ntago azisokoje ari kure yakoze iri ku abayaziteretse ntako ndavuga kuzitere urareba iyo umuntu ari mu cyaro arangwa n'imizi mu nzara ibitaka imisenye ibyisa murebe neza n'ubundi biri Ama nararambuye nyine urumukobwa w'icyerekezo. Murebe neza n'ubundi birimo. Cyane uzikutuno duzige wagira ngo yiga nko muri king. Okay. Namba ni cinza asazi cyane. Ese kuguru kuroro ije rwose. Ese bava nkubaze. Wenda abantu bavukiye mu cyaro hari ubuzima bahura nabwo. Ntiwigeze kurwara aho amavunja. Ntago nigeze nyarwara ngiye nkara na yatinyaga. Yego. Kaca gabunsosera mwo kaka ari nka kabaragaza nk'igiye cyiki mu kwa munane kaka arakanjya nkabura amahoro sinsinzire nkaita ngakura abyandi byo kurwara amavunja ngo kagenda gutya utambitse ibirenge ukuheze ko kagenda nyira gutyo ubitambitse bishengeretse no asisuku bagenda suko nabonaga mfunje narimbajije ako kanzu ukuntu ubona amano nyina ahinge nkatanga wizi afite gicyo tanga wizi se bihinnye tuza ibigerekeranye akuzi ko ari byo umuga nonceza bava uvuze tangawize nibuka ya indi yo mugacu wagira ngo hagiye hinjiramo ivunja bagahandura agasigara iki umukoki n'imbara n'umukoki sinzi kanga abanza nta mavunja yigeze ajya nta yagiyemo ari kurareba ko harimo difference murabibona warwaye amavunja vuva izi nkwavu nyine ni nkwavu zisanzwe nkahinga nkitema eh ibintu mwibye yaragiraga ni nka vava Oya nago nigeze ndagira inka ngo ndaziku. None ubwo tugiye kujya kukijyanye none uvava ibanga koresha yaratubwiye mu kanye ngo abafite intumbero bava turabize muri iyi minsi mu kanye navuze ngo mobi cash ngo ntaga gikorayo tugiye kureba vani he yakura amafaranga. Nese mobi cash ubundi nindu gikoramo sibye na varati nabakoragamo bose baracyahakura. Mhm. Wowe rero ifaranga rituma uri gusa neza gutyo ko nta kazi ufite. Riri kuva he? Nta kazi mfite sumba nica yanga kuri mihoro utari bume. Urahora se? Nago mpahora ari kumenya yuko uko nawe nawe mura nabandi ngakina na filime vava yishura inzu ihenze vava aritunze ku gitike ibyo nakoze se cyabyo bajyaga bama ibyo zirimo zirinjiza se sinjiza siki pindi ngo yarabuze ngo yaraheze ariko ntago inzu nkotesha bari inzu iri hejuru cyane ku buryo nashobora kuyabona wasanga afite abagabo baba baba ndi bayafite ngo bandeze bashobora kuza kumureba bakabuga muha amafaranga ngo bari heza yuranze tugira ubwo niyo bama ujumenya ko zakavukire basigaye badukorana muraba yaratemaguye inka ziwe yarazimaze ngo areyo ko yaba mu mugi na ukavuga uziko natemaguye nkihagaze n'amagurane ayitemagura nk'amezi ane oya imwe wari waguriwe na prosimero mu nka zanjye harimo inka imwe natemaguye kuhitema ko mbonye akazi n'ukuyigurisha ubu eh ese ubundi bavaraza kutubwira ibya kiriya kigo yakoragamo wenda twoye no gukomeza turabyita akazi twoye gukomeza kukivuga wenda mu izina singombwa akazi ubundi kahagaze ditswe n'iki kahagaze cyane ukuri ntabyo nzi niba kampani yarahombye niba byaragenze gute simbizi iyo mwe mubajije se ubaza nde guhamagara boss akagukupa nta nubwo ajya yitaba ubundi kwanzu waburi kubaza ati amafaranga wenda bari babarimo nk'icyo gihe barabishyuye cyangwa barimo namafaranga umva ntayo cyose nimba barabahembye nge bakanga kumemba ntiwigeze uhembwa none kuva wajya hanyuma wahakoze amezi ngaho akoshaba iyo ndebye ukuntu nafashe inkanje nkayitemagura ngo ndi gukodesha amazungu ndi kugura amagaze ngo kugura imikeka usibye ko mfite marene wanjye wa mu Faransa iminsi igenda iba mubi akanyureza nk'ibyo bihumbi ijana nkaba ngenda wenda Imana imuza n'abaterankunga wenda bo hanze ku ruhande
naho ubundi ntago wasa kubikigari akazingo kareke gukomeza nguvuge nguzabaho kandi buri kimwe cyose ugihaha kuko izo filimi muri muravuga izo filimi arimo aravugana na yakarazikina sibyo ariko njewe ngira uko nkora niba ngiye gukina filime ari 2020 ubwo nibyo ngibyo simbe ndi bubikorewe niba ari mfite nka sheke yangira iho nk'2008 dushaho guhuruka ngati ma fantasy mbe nana yiguha bitewe na budget mfite ubwo ro niba babandi ari babandi bakora amafaranga bakigira mu gacupa gacupa singashobora amafaranga ngiye shirira kuri diary nkamesha amata ibyo bikoma nibyo bintu kandi usiko bidakonsoma cyane ubwo rero umuntu umwe n'usi umuceri bihagije ibirayi biba bihenze ariko umenya kujera nyine ukajanisha ukavuga ati aya mezi abiri Kigali biri kumfasha ko biri kunyorera ko nzahaba ariko mu kwezi kwa gatatu ntibizabiri gukunda none mu kwezi kwa gatatu waje kubona ukabona umama wo mu France aragwamagati harya vava usigaye uba hehe atereka nze nkwereza 100,000 bikagutiza imbaraga zo kuguma kuhaba ibyo wari wizeye wajya kubona ukabona birahindutse ariko njewe na ntago naje Kigali ku mbaraga zanje uziko zikeri yahoraga mbwira ngo ngwini Kigali isano ya buri Kigali ngiye naje Kigali abantu benshi barabimbwiye baba pasteli pe noneho wabimbwira nkumva ni ibintu bitabaho nka nabo bazise mwayibonye iki yiko iri hifoke yo sane nyabakini sane bwoko ki narahatinyaga nkaza nka kore interview nkasubira yo nkabana na manager nkumva ko ntakikodeshereza ngo bikunde ariko Imana iyo yabikwemereye birakunda kuko iguhuza n'abaterankunga bo hanze akaba yagusunika ku ibyo 1,300 gutyo niba ari gaz ukayibona telefone nziza ukayibona naho ubundi ntago kwifasha kuba Kigali muri ghetto biba byoroshye none siko cyabo bantu bo hanze bahereza bavuga gusa kwibagirwa nabayaka kandi babashimisha bipfira cyangwa nabo baraye Imana iba yaguhe yamuguhereho nk'umugisha kuko uriya mama uriya mama na Bruce Meredy na West ndetse na Nura musaza no mu Bugesera Dr. Sarongo n'abantu nagiriyeho umugisha cyane ubwo rero uri kumva yuko nazamutse mfite amakuru yo kugira gute yo kubi Kigali kuko nange narabitinyaga nkavuga ngo subwongo nakodesha inzungu kwezi kugashira ngo kundi kukaza ngo nkashora kuyikodesha ngo nkana haha numvaga ko ari ibintu bitawa no urayishura buri kwezi ariko nza mfite imbaraga zuko mfite akazi k'2,500 ninzajya nishyura inzu no muri filime no muri interview muri mopeka ariko ibyo nibwiraga nago ariko byagenze akazi kahagaze batanaguhembye nari ariko nanubu acya muri Kigali kugira ngo wumve ko abantu batandukanye akazi karahagaze nta kijyayo no nizo filime ari kutubwira hari arufite kontara ihoraho nta kontara ihoraho mba mfite ariko ndagenda nka kinari mbi munsi nyine 20 ejo 20 nkabasha kuyajira neza niba mu ihene zange harimo nka masekurume ntago njya nyorora ndayashora abasha kujanisha nyine nkamenya ngo uyu mwaka uku kwezi nzakwishyura kuko nabwiye Imana nti ntuzemere yuko nyiri byo ndasa kumagara hejuru ngo wanyishyuze amafaranga nyabure ntacyo nzaba mpennye hano Kigali ndi gukora muzansubize mu cyaro mfate isuka minga byawe ngo ndi umustari ngo urwara ngo rugera hariya iba yaragusize muri shopize kugira ngo ujye ku kintu ntago ubera gusize mo ngo ujye wirwa wambaye amakora n'amagarisi uri hariya ngo urihe wangu ngo urihe mwana urumva ni ndengwa nabonye naguragira mu giporoso sambiri z'ijoro cya samoya muri korodoro usanga meze bite umva njenge nyibwira yuko iki atari cyo cyansanye niba imaye 400,000 niba ari 700 ngomba kubishyira hariya niba ari mu kibanza niba ari mu nka ku buryo ntashobora kubikora ngo ndi kwishyura inzu ntacyo mba ndi umujyi ndi gukora oya ushatse kuvuga yuko yakamwana nawe abona ayo mahirwe ahubwo nuko yigize iki agate ayapfusha ubusa muri make mbese ni impfabusa oya ntibakabeshye niba Imana yakwemereye kuza muri showbiz ntibakabeshye nta muntu n'umwe ubura mu mutera nkunga kuko njye ndibuka umuntu wa mbere wanteye inkunga yatweje 1,500,000 reka genda wa kabiri anyura kuri Gerard Mbabazi amuha 120,000 undi arongera munyuraho amuha 60,000 hari n'undi wavuganye narayira nawe anyweza 100,000 Imana ikunyushije muri izo nzira ibigira ngo ubone cya gishuro kuko njye nimba abantu babyibuka neza numvaga amateka ya Edouard Bamporiki nkumva yuko kuba ari mwene wacu ari ministri nageri wa kampanya ya mashini ntafite ntashobora kwigondera ndi mu cyaro ubwo nyine urumva niba nsi Kigali nkabona ayo mafaranga nta kindi ndahitangura mwe ni ya mashini yarindi hehe mu ntekerezo ubwo rero
numvaga nyine kuba ntarize ngo ndangize kuba nta kintu nkora kinyinjiriza amafaranga kuba namwuga ari ibintu bimbabaje kandi nkabona kuba ndi 100,000 nkorera 1,000,000 mu ruganda ari ikintu nyine kitanshobokera ubwo ro nkumva yuko nzagiwe nkamugeraho nkamenya makuru ye kuko najyaga ndirimba no mu murenge bakankunda nkumva ko nayanera inkunga nkazamuka nyine mbese nzi Kigali ari cyo ndi kurebaho gusa ubwo rero urumva ko umuntu wa mbere wari kumfasha nta kintu ari kugura n'icya kindi nishakira imashini noneho ubu tugiye guha umwanya ngiye kumukanya kuguha umwanya wo kubaza vava ibibazo by'amatsiko aho mufiteho wenda nka 3-4-5 ba ubitekereza ubundi mukanda guha umwanya umubaze ariko nanone mbere yo kugira ngo umubaze hari ukuntu umuntu adoda nimba ari ukudoda Rebe icyarahani nyumva ariko ndanakibona pe icyarahani kiradoda cyane ayihangana gabanye pe arimo aradoda se Yesu we uziko amagambo yanshiranye kandi ari nge wajeje kandi abizi yakwimye umwanya yanyumye umwanya pe ndahugwaye rero ngaho nawe bankicyarahani ndoje ngiye kudoda pe ihangane ndode neza nawe nkicyarahani ndode areke kudoda wenyine nange nyene kugira ngo kiri akaguru nyonge umwenda warangiye okay ngaho mubaza ibibazo by'amatsiko n'umuntu umwemera waje kumureba okay ngiye ikibazo cy'ambere bava nkuko wavuze iyi Kigali kuyibamo biragoranye sibyo kandi n'ugupfunda imitwe kugira ngo uhibemo okay ukigera Kigali bava wowe wumvaga umeze ute muri wowe wabaye nkubonekewe sibyo ushobora kumbwira nk'ikintu cyagutangaje ukigera Kigali nta kigeze kintangaza kuko nubundi Kigali nari nsanzwe mpazi ahubwo natangajwe nuko nageze kuri YouTube ntangazwa nuko mbona abaterankunga bo hanze ntazi ntigeze mbona none hama yo kugira ngo ubone nawe abaterankunga barakoze kubwa buri kimwe bagukoreye sibyo kandi ubwo aracyakomeza gukora utuntu se two kwisiga makeup utuntu two kuba wajya muri salon reba mu cyaro umuntu abari busy Ubuhinzi abari mwisuka mu gutabira mu kugira umva mu gukukira inka okay none Kigali urabyuka aka makeup akatiro akaruje nyine wowe usigaye wumva umeze ute muri Kigali njyewe ari Kigali mpageranya nkurugo kuko urabona iyo umugeni akingiwe hari igihe amara adakora imirimo isanzwe ariko cyagiye runaka kikaza kurangira n'ubundi agasubira mu mirimo isanzwe kuba ndahangaye Kigali nkavuga ngo ngo ndoga ngo nisige ngo iyo makeup no kuba ndi nyamasheke nkavuga ngo nazindukira kwahirira inka uba ari ibintu bitandukanye mbese ahuri umenyera ibyaho nibihakorera urareba imyambarire y'Kigali bitandukanye niyo mu cyaro ndaguha nk'urugero nge nagiye ahantu bitwa Nyarubuye okay rero abana b'Kigali tuba twambaye nyine nabyita nk'ubusa ariko twe muri twe oya okay ngeze ndaguha urugero rwaho nagiye nge hano mba numva ndi relaxing nta kintu kinteka ariko aho nagiye naratambutse tuva mu modoka abagore babwiraga wa ngo mugume mu nzu ngo hano haje nda y'Kigali itaza kuba twarwa itaza kuba twana okay bitewe nuko wari wambaye bitewe nuko nari nambaye ariko vava urareba kamaze gusobanukirwa yazamuye asigaye yambara mini nanjye ndimo ndabaze vava nyine urareba usigaye wambara noneho muri clip z'indirimbo nsigaye mbona untwikira pe ukazamura hejuru yigize hejuru ubwo nkiwanyo babonye babifata uti aba yanjye ntaho njya nambara ubusa jewe n'ikintu nanga kandi nabwi witeka imana nihe wabonye mu ndirimbo nambaye ubusa Iri andirimbo wabaye agakanzu k'ubururu karasa nkaho kazi Nase ra kanzu y'ubururu ni ngufi ya ntaga ari ngufi nyine arega bitandukanye nuko warumeze mu cyaro Okay waruvuze ngo bakobwa b'Kigali mwambara imyenda migufi ya ni kazi yanyu biba binababereye buri karere n'umuco wako niba warabyirukiye mu cyaro narabuhinduye se wari wahurira he nanjye nambaye kora cyangwa nambaye ubusa utwo turi pusteke iwanyu ubuse kwa nicaye urareba ibibero byanjye n'amavi yanjye birayaruzi ariko nyine twabonye utumwa dutukura kandi tuzi ko ibyo bintu ibyo bitukura byo birasanzwe ushobora kubana n'abana cyangwa se nka manager akakubwira ati ujye wisiga nk'aka kantu ubwawe ikintu wumva ntacyo kigutwaje uzagikore byiza cyane sha urakeye njye umva wumve ko mu bantu nakisiga amarangi ku bwabo nawe wasamo sinakubwiye ubutaha ko nakisiga irangi ku bwa DJ Brian nkagenda mbi publicist ariko nta kintu nemera vava afite ukuntu yiyaranje
ukabona rwose nta buri migozi muhambira pe nyine imana iyo yakwemereye ikintu iba yarakemeye eh ba yarakemeye niba yaravuze ati uyu mwaka uzabana kuko nabirira bivuga habi bihe by'umubabaro ibe by'umunezero ibe byo gusonza nibe byo guhaga ubwo rero bibaho ejo bundi bava abantu bagize gutya bazana igihuha ngo baratwite ikibazo nanze kuri bukimaza ariko mwibariza uranyunganira ndabyibagiwe ikijyanye nabagabo vava ubana nabagabo gutabasoye muri Kigali tabe abagabo mbona umba ndi nkaha nga muri interview ngataha nkajya mu rugo ibintu byose mba ndi bubikorera aho ngaho yari byo kumbwira ngo abagabo se abagabo nabanahuriye he nabo ntabwo ari cyo nahamagari wari cyo nahamagari we namenye seta yabo ariko kuko umwami wanjye atamagariye kuri ya seta sinjya nyijyeho kuko nta niyo none siyo ndaje mu mwuka abari ukubeshya ni inkuru zo dutwiko bakoze kino kibazo muradusubiza mwese kuko muri abagore abagore ndavuga abagore okay muri abakobwa da mwese sibyo chakuvuga buri wese aranze abagore abakazi ka umukobwa wese no umugore ariko umugore wese so umukobwa ubu muri nabagore okay sawa mugiye gusubiza ikibazo mwese ariko turahera hano kwa Joana kugira ngo vava aze kugisubiza nawe yisanzuye kwa kimbajije se Joana twasanzwe ufite imyaka inga nde kugiye ufite 22 uheruka wowe ko je nakikubaza ubundi wowe ucyamutse ukibaze vava uheruka gukora imibonano mpuza bitsina ryari inde nge Joana meruka gukorana imibonano mpuza bitsina mfite imyaka 19 nabwo kandi cyari nk'igishuko kuri nge ubu ngubu nge Joana si uherutse no urabikumbuye wenda se nta ni igitekerezo cyabyo mfite ndore ngo kibaze vava wowe uherutse gukora sexy umva nge ntabyo njye nkora je uri isuye iwacu nyamasheke tuba tuzi ngo umugabo wawe ni wa wundi muzasezerana muzambikana impeta no okay uri isuye isuye ya hehe isuye nago mamaroga uri isuye murakora asubwo tuvugisha ukuri wasanga ubundi abantu b'ikigali babazi ngongo n'abakobwa amasugi bakibaho baba niba ni Kigali batabaho ariko mu ntara baba turi kureba wowe ariko hano ndiyo nyine utigeze uza kunereta se ngo usange ntari yo ubu bihakana gute ko ntari ni isugi ku muntu tubyemere anese ubu ni isugi hanyuma reka mbwire abantu badukurikiye niba hari ibanga bajya hisha ni ikintu gifite hano gikuri yese bana yange ngura cameraman Patrick nguyu wowe na numwe wari wasandi kumwe n'umuntu nawe ni mujya muze nta nurane nta nimero ngira z'abagabo muri Faranje kubera iki ambiye ko avuze ko nta nimero z'abagabo agira ese uwa mwoherezaga komanda mubuzo ariko se bundi junireka nkubaza ubundi utari kigoryi wafata kamera ukavuga ngo ngenge uvuga ngo nasambanye ngo narunaka ngo ibi nibi njara nabaye usibye ko nta nibyabaye nyine wajya kwivuga kuri YouTube kankubaze wajya kubivuga kuri YouTube rukuvanga ikigaragara ishatse nuko turi kuri kamera ariko ubundi uwo mugabo uzaza akagugoteshereza inzu y'ibihumbi ijana akakugurira gaze abaki akazageza muri mukajya murana na mugabo w'umukire nigeze mbona mu Rwanda nka Bruce Melody uwa kabiri ni West ariko se Bruce Melody ko yampaye ayo kugura inka yo kugura iterambere yigeze avuga ko yagufasha buri kwezi sha mwagiye mureka aho nyuma se wese ejo mundi yarari gisenyera aho kwita kwa wese no wese niba ko akubari ibihumbi 50 by'intama akakubarira isebye uwo ni mwene wari ushaka gusebya ntago ari jewe urumva akakubara ibihumbi 50 akagugabira inama ubuzi yuko niba guhaye ejo uzajya umukeneraho kiruga umuntu umuzungu zako kabikawe wagukodeshereza inzu shangaje waba utakoze ukazabona ikigo cy'umugabo kuko kikumenyera buri kimwe shayo nemeka umusari wowe nkubwiye ngo kuva ku wa mbere ujye umpa ibihumbi 10 wajya ubima shangaje mureka umuzungu zako kabi chamaje mureka namo nyine kuko nabyo ndabona nzi ko ntabibaho usiko uje gukamisha kuri diary tima amafaranga arashize wajya kugura ibice amafaranga ninde kicucu cy'umugabo yagiye gukora ibyo byose ngo nako kabari kuguca chamaje mureka yaba nizo nkuru z'inyanzeme kabari kuvuga naka jaza nkuru z'inyanzeme rero muzitenda zihunga akabi naga yesu niwe nyiri kofi nabonye ubaho ubaho nta wundi nyiri kofi njya mbona urumva
kuko bigeze bambaza ngo nguhisemo umusama ngo ari ugwitamo umusamariya ngo ugahitamo ngo numugore ngo wanye kwa president wa republica uzi ko amenye impfubye niki wahitamo iki naravuze ngo nahitamo umusamariya kuko umusamariya niba nabuze amavuta ndabimubwira niba nabuze gutegise ndabimubwira niba nabuze amata ndabimubwira ninde mwana w'umuntu wabwira ibintu byose umusamariya ni iki Musamariya ni umuntu wo kukurinda umenye ibibazo fite ninde mwana w'umuntu waje uhamakara ngo uri kinjara muri saro biki ni biki oya jufugisha ukuri iyo mukoze ibiganiro mukavuga ngo abantu ngo babahongo bigabo ngo bibaho ngo bifashe ngo abantu ko je ni nukubeshe kigabo rakivuze se ngikukuri uvana nubwo bibaho nze murebere pasi amari mitwe niko ye njande bangaho franga nkoreshe kigabo uragisha mvuga niko ubuhari umuntu uri bumbazi ifagitiri ubu ye yakubaye kigabo uragishaka nkigweza nukubeshe ana turi kureba ibisaza bifite amafaranga wireba abasore Jeni webe shanta. Ana turi kwa wasaza wefiti. Ngo muhe. Baguhe pasi. Muhamagare. Aze yishyura miliyoni niyo nanyibone. Ariko zajyara ari wawe buri munsi ukabishaka. Nashaka za harari. Ako kabi. Ako mureke kimwe. Ako muha ntari bi. Nukuri ntawe. Ngo yoye we. Oya twemereka ko bari kuya cyo muhiteka. Muhamagaje. We yavuga ngo nukuka muzunguza. Nukuka. Uzacuka muzunguza. Okay. Kwishyura. Ntago bibako. Ntago bibako. Mpamvu rero nuvuga ngo we nuko atamubonye hano harimo akantu ka munatapfa kwizera inkuzi giye baba yigurishije ubonye se amazi amezi angahe amazi amezi angahe avuga ko inka ye yigurishije ayo mafaranga 1400 cyangwa 300 baba baraguhaye ni inzu y'i Kigali n'ukuntu usa neza ayo mafaranga ni none se gusa neza Gusa neza uko maze kuvuga uyu mukobwa ko maze kuvuga ngo ndi imbogo ntago gusa neza ari amafaranga eh wende ushobora gusa neza bitewe naho ubaye bitewe n'iki ariko bitavuze ngo na amafaranga umenye ko ubwiza umva ngo ukurya naho uba nibyo bituma usa neza sha mujye mureka Naba yarakurishije cyagezeho ngo abonye akaza akabivusha ukaza kwirirwa ubabaza umuntu akeza karigura vava nakubwiye nafashe umwanya wo kuza kureba vava asawe ko ari mwiza bamurya ubu oya vava eh harabavandimwe ariko bashobora kuvuga yereka nkubaze nagende rero bamurye cyo ni sha nango biba byoroshye umuntu aba yaragiye agurisha ibintu bitari ngombwa eh ngubonye ngo akazi ukabona biraguhindutse utabizi nyine mbese naguba wabyishimiye kuza kuba Kigali utabitekerejeho ubona bigutunguye kuko aka kanya umuntu uhembwa 150,000 nago avuga ngo kwishyura inzu birakugora ariko noneho urahageze bihise bihinduka eh ubwo rero byanze bikunze kugira ngo uhishoboze nuko uzajya ufata muri bya bindi wari warageze gute ari isigana okay vava udakora se bishize okay oya ngereka udakora bishize ugataha oya vava reka ukajya kwa nyoko uba warayo baho waturutse hanyuma umva va hano turashaka kumenya uravuze ngo uri kurya amafaranga ya wari wara savings sibyo kandi nta kazi ufite ubanza ari sinzi haraho gateganya utegeka akwa nti kubwira ko nta kazi mfite kahese ufite akahe kazi ubu se ntago uri bumembe wibeshe ugende utayama 10,000 ndakufara mwijisho gyewe nti kubwira ko nta kazi mfite ntago mfite akazi ka memba amafaranga menshi ariko ndagafite ibyo atavuga urumva ni bifite bihuriye n'imibonano Nuza kuyinkora nzabivuga. Kutari waza kuyinkora se, nuza kuyinkora nzabivuga. Urabishaka? Uri kumva umubiri ugize? Utema gashuhe. Utema kanwa gashuhe. Kujya tavuga ngo nibigendanye n'imbibona. Nuza ukabinkora nzabivuga. Ngahoze. Tugende nyine, nibira moto turi buyisige tugende. Urayaminiye. Tugende. Uratahera aho ngawo. Nibyo bifite agaciro ntabwo ari ugupfa kujyayo ibyo bisi bivuga karubundi none uva tujyaho umugabo nshobora guha agaciro mufite ni bimwe twavugaga kare ebeze bimwe twavugaga kare by'uko umuntu ufite amafaranga ntabwo wamugotwa so ni ya gahunda twise ngo mpaka mu rugo yo kuzadusura abantu tukaganira nabo ibyishimo bye bitandukanye bakati ngo tuganira na vava tureba uko byifashe vava murabizi neza ko aba muri Kigali arya sibibana se uriba yego Sibora ndibana. Kandi byose. Mbana abantu benshi.
turasangira haba basaza abakecuru haba bake ni aburubyuruko umva nyine na hantu ungira ngo arabonye abantu benshi cyane kwa twamatsiko no kumenya ngo bava yababaye kwate wa mugani nyuma yuko akazi yarafite tubizi neza twese ko kahagaze nano vugishije muvandimwe arambira ati twese nitugikora narimbizi bazo titureye bava ni gute abana none kubera iki rukungenda aho ngo vuva ngo baranyirukanye nka bari je wakoze amakosa arenza y'ingurube na mukozi numwe numwe ugikora muri mubikashi yo gufite amatsiko kumenya ko mubaho rero ibyuryo bikura he ari kurahasobanuye hagiye ariko ni uwe muntu imana ari mufite mu kwabiri buri kintu arya akujyuni urande ukabona ndi gicucu kuburyo nashobora kujera ngo mvuge ngo uku kwezi kwa gatatu ya kwa kwa nese nzakwishyura nta nibyo kurya nzabona reka nje mu rugo wakora n'ikiyeda ariko yes dushimiye ufite kubinzi none chimwe John ari batanze umwanya ndetse na vava ubwe mwakoze cyane sibyo abafana turabasuje cyane gusa mukomeze mukurikirane buri kimwe cyose kibera hano bavuranga yagukubita kamera matwagiye